twigenda sura kiyo kimotaro akizi mva ndumiro cyo koze n'ikiraya genda kunyikubaho unkora ku matako unkora ku mabere ese wagiraga nka mabere yanjye wayaguze eh ko mama nkunone kwishyura wabona ikinyishyuye no nyishyura none no reka nkubaze reka tugiye kugura ikintu wankoze ku matako amavuta y'anisika susu kunagura ni kuri bushake TV ndacyari umusore ubwo buriya ikintu ntegereje ku isi
negereje kuzabona umukobwa nari negereje kuzabona umukobwa mwiza nkawe uteye neza nk'igisabo mbese uteye neza nyinuza kuburyo yajya agenda gucya tugahe tugendana gucya nanye hajya agenda mbese bigufara naba mutwaye nko kuri moto mbese aba numva ko ntwaye umukobwa mwiza w'igisabo kizuri rwose njye nabwo azuri kubona ngo ndacyane muto nanye ntabwo ni nashaka nuko nyine wenda ariko imitungo yo rwose nari maze kuyigweza kuburyo cyo sigaje rugushaka umugore gusa kandi umugore ntegereje yari umbeze nkawe bese muri rusange ntago kandi rwose ntago ari keza nge ntago ndi umusore nose mutagiye wavugiye cyose ubundi ushaka kugera ku kiyo mitoma igihe wayitereye uri mubiki sigiye warondogore nabyumvise kuko ndi kumva nta n'umusaruro bifite mereza agakapukanye nigiye wanyemereye se basi mwemerera iki se mereza agakapukanye kukumbira nk'inshuti Ecco, tu vas te faire un peu de temps. Ecco, tu vas te faire un peu de temps. Ecco, tu vas te faire un peu de temps. Ecco, tu vas te faire un peu de temps. Ecco, tu vas te faire un peu de temps. Ecco, tu vas te faire un peu de temps. Ecco, tu vas te faire un peu de temps. Ecco, tu vas te faire un peu de temps. Ecco, tu vas te Non, so ugiye cyo utamaye amafaranga se? Ngamaki? Ngama? So vraiment amafaranga igihumbi se? Ariko muta ubura nta nisoni watinye kukanyishyuza ngewe. Wambwiye buretse gatoya wambwiye ngo ni nkuri hagakapu urukumva kari kukubyiga. Nagashyizeho nagakukuyeho ukishyiraho. Urukubyumva neza? Urangije nagendaga wagenda kunyikubaho unkora ku matako unkora ku mabere ese wagiraga ngamabere yanjye wayaguze. Ego mama nkunone nkwishyure. Wabo se wowe wabona ikinyishyuye? No nyishyura none. No reka nkubaze. Reka tugiye kugura ikintu wankoze ku matako. Amavuta wa nisiga susu kunagura. Hanisoni. Ubwo ntabwo nyishyura. Ngiye nkwishyura iki? Nkwishyura iki? Ahubwo wowe nyishyura. Ego ko ka motari we utazuramo barigo ngiye uranyishyura. Umva ngaba ngwino. Uranyishyura amafaranga yawe. Ngwino. Uranyishyura amafaranga yawe. Ndakwishyura iki? Uranyishyura amafaranga yawe. Ndakura se nyine. Kumwishyure abagira vuba unyishyure wowe kwase bara mamata yonera mugenzi bara nta bari gutongana ari kuri ya ni pop pawe no mamotari je no mamotari ahubwo se simbona urane ari wa mukobwa ntubi yanjye ndakusaga tujye kuri mama numureho muta numureho ndayo nguha papa si ko muri gutongana uyu mugenzi byagenze ute ngo papa nde papa si uyise n'umugabo ego ko mutke none se yose umuhungu we amaze kumbwira ngo nta ngo namugore afite amatari biryarya gusa none mu bitanisha amafaranga yawe papa si naho ngaho ugeze se ariko ngiye na mutwaye goma kuyimuka amafaranga nta kindi none se muraza atwara abantu banga kumushyira amafaranga essence se moto se nyaramo moto se hajya mu amazi hajya mu imbeteze se kubyita nakuru namukuri ya ruguru hose nkamuzara nkamugeza hano ambwiye tubanze igihumbi yarangiza ngo nagwa nyishyura none se mutese inshuti yanjye byagenze cyo ko nziko utajyaho ngo kwishyura ubu gese wabonaga ngiye uri kunkora kora nkwihorera mbese nawe wari wafatishije amavuta nisiga wabonaga ngiye ntayagura kuburyo umva dora amafaranga ndayafite Urabona nabuze amafaranga yo kumwishyura ariko ntayo naguha amavuta wisiga se rutaye mama mutese cyuti yanjye mwishyura amafaranga twigendere hato hatagira n'abantu banyura hano bakabona note oya nge ntago nanze kumwishyura kora ko ntayafite ahubwo dore ikintu nanze uburaya bwa motari afite umugore adara n'umwana akunangana yarangiza ngo ntago ngo ngenda mwishyura nge sabonaga ari kumora busa ahubwo twigendere mota nundi munsi niba ruko bateye twigendere tubareke namwubahaga kubi twigendere Sura ikira ki motari aki mva ndumiro cyo koze n'ikiraya yego ndabyo kubira Pipi kwirata gusa pipi. Ni kuri bushake TV.